turashimira ikaze itorero abashumba baduhaye. Imana nayo ibamugisha. Hano ni mu rugo igihe cyose twabisaba tutabisaba, hano ni mu rugo kandi natwe tubahira. Baye ikaze rero buri mwanya w'ijambo mwese kuraba mwegere. Amen. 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 Hallelujah. Hari igihe kire kibaho abantu bagasa nk'abarangaye kubera ko bamwe batanzi bakitegereza umugabo muto iki umwanya ukadushira. Dufite umwanya muto ugarura ibitekerezo, wegeranye ibitekerezo ngo twinjire mu ijambo ry'Imana kugira ngo tuze kumva n'izindi gahunda. Amen. Tudatsinze reka dusome ijambo ry'Imana. Timoteyo wa mbere 6 umurongo wa 12. Twongera dusome Timoteyo wa kabiri 4 umurongo wa 6. Timoteyo wa mbere 6 umurongo wa 12 haravuze ngo ujye kurwana intambara nziza yo kwizera, usingire ubugingo buhoraho ubwo uhamagariwe abwaturira kwatura kwiza imbere y'abahamya benshi. Amen. Timoteyo wa kabiri bice 4 umurongo wa 6. Kuko njyewe maze kumera nk'ibisuka ku gicaniro, igihe cyo kugenda kwanjye gisohoye. Narwanye intambara nziza, narangije urugendo, narinze ibyo kwizera. Ibisigaye mbiki bikamba yo gukiranuka, y'umwami wacu umucamanza utabera zamakuru urya munsi. Nyamara si njye nyine, ahubwo n'abakunze kuboneka kwe bose. Amen. Amen. Hallelujah, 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 amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ni muzima, muzima, ni muzima, Yesu ni muzima, ni muzima, arakora, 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 Yesu arakora, arakora, tuyoganira amagambo avuga ngo kurwana intambara nziza yo kwizera tukanesha. Kurwana intambara nziza yo kwizera tukanesha. Kurwana intambara kandi intambara nziza yo kwizera tukanesha. Turabarwana muri ibyo ngo turi abasirikare benshi ngo bogejwe mu maraso, kandi umwami wacu Yesu Kristo uri nawe muyobozi. Ubuzima bwa Kristo ni ubuzima bw'intambara. Wabyemera utabyemera, wayishaka utayishaka, yikuzaho, wayumva utayumva, intambara irahari. Wakwigira umusirimu, wakwigira ntibindeba, intambara irahari. Haleluya. Amen.
iyo ntambara irakomeye. Intambara irahari, itorero rifite intambara, kandi igitangaje ni uko abakristo twe turwana intambara zitari zo, kandi dufite intambara twagombye kurwana. Ubundi itorero rya mbere ni iri ngiri tuzi tubona, ADEPR, Restoration, Anglican n'aya matorero. Ariko hari irindi torero rya kabiri, ariryo ry'iyo hirya mu mutima wawe, wewe n'Imana. Kenshi dushaka gukora imirimo igaragara muri aya matorero agaragara, turirimbe baturebe, tuvuge baturebe, tukaritindaho, tukaza twiyambitse dusa neza, tukaza rwose twateye twese twashananitse, bakaduha indirimbo ya mbere bakaduha iya kabiri tukayiririmba, batwima indirimbo tugenda twarakaye, batatwakira tukagenda two umunsi uri aha ngaha, batagutambusimira ngo bakwishyuza aho uri umupasiteri umunsi ukajya. Iri ni itorero ry'ukuri, iri ni itorero rigaragara. Ariko hari irindi torero iriya umuntu wahindutse wowe na Kristo, itorero ryo kwibana. Iyo iryo niryo rifite intambara, nayo yanditse afite intambara ze, nukuzuza gusubiza. Mu gihe cyo gusenga amasengesho agera kure cyane, atandukanye Yesu kandi cyose. Iryo torero ry'iyo niryo rifite intambara ikomeye, niryo rikwiriye kurwana amanywa nijoro, niryo rikwiriye kuba maso rigatwara intwaro zose z'Imana, niryo rikwiriye guhagarara rigashikama rikeye. Kurwana intambara yo kwizera ni ukuvuga ngo hari izindi ntambara zitari izo kwizera. Intambara nziza yitwa intambara nziza nuko ari intambara yo kwizera. Abantu ko barwana intambara z'ubusubahiro, abantu ko barwana intambara zo kumenyekana, abantu ko barwana intambara zo kubaka amazina, abantu ko barwana intambara z'imyanya y'imbere, abantu ko barwana intambara z'umubiri na kamere zitazaraga ubwami bw'Imana. Ariko itorero dufite intambara yindi idasanzwe. Pawulo ngo narwanye intambara nziza. Icya kabiri ngo narangije ubwenge. Icya gatatu narize ibyo kwizera. Icya kane ngo ntegereje ikamba ry'ubugingo. Umva ibyo bintu bigera ku bintu. Hari ukurwana intambara kandi ukayirwana neza nziza. Haleluya. Ukageza urangiza ubwenge uyisoza. Icya kabiri ukarinda kwizera. Nyuma yaho kambara ikamba ry'ubugingo. Amen. None si intambara ibera. Iyi ntambara tuyirwana gute? W'intambara iteye ite? Niki turwanira? Ibera ahantu habiri, ibera hanze n'imbere. Iyi ntambara ibera hanze ikabera n'imbere muri wewe. Umuntu ashobora gutsinda intambara yo hanze ariko yigereka gutsinda. Kandi iyi ntambara ntireba umwana, ntireba umukuru, ntireba umugabo, ntireba umugore, ntireba umushumba, gusiga umukristo. Ni intambara ya buri muntu wese.
ni intambara y'itorero ry'iyo imbere ibana n'Imana. Ni bande bazi turwana nabo? Aba bazi turwana nabo n'aba turwana n'isi, turwana n'umubiri, turwana na Satani, turwana nabo gute? Satani ni umunyentambara, yamenyereye intambara. Satani ntabwo ari akagabo gato tukameze ngo tukanyaga Satani ngo turamukanyaza, ahubwo ari ukumukanyaga gute? Tumukanyagisha izina rya Yesu, muri Yesu neza. Intambara yo kwizera, iyi ni intambara yitwa kwizera, kubera yuko ishaka kukubuza kwizera. Amen. Iyo umuntu amaze kwizera Yesu Kristo aba yinjiye mu rugamba, ubuzima bwe buhinduka isibaniro ry'intambara, ubuzima bwe bwose. Iyo umuntu akiri yinjira mu buzima bw'urugamba yuhuye na Satani, Satani turwana na Satani n'abadayimoni. Tukarwana n'umubiri, turwana gute n'umubiri? Ariyo yitwa kamere. Iyo umuntu akijijwe aba avuye muri abafite kamere yiriye Adamu wa mbere, akinjira mu yindi kamere ariko bugingo, ubugingo busha bwa Kristo. Kamere ya mbere ntabwo ipfa, urayigumana, uyifite wewe uyifite, ariko ukaba wakiriye indi kamere, ubuzima busha bwa Kristo Yesu muri wewe. Tugire cya Yesu. Iyo umaze gukizwa rero ugifite ijya kamere ya kera ariko ukagira indi kamere wakiriye, ni ukuvuga ngo ubwo rugamba haba isibaniro muri wa muntu wa mbere. Se birumvikanye ba? Hari intambara y'ubudashanya y'amanywa n'ijoro, kimwe gishaka gukura ngo kikujane mu ntege muja, ikindi kigakura ngo kikujane mu mwuka ngo wumve iby'Imana. Hakaba ubuzima bw'urugamba rwa buri munsi rukabera imbere mu muntu abandi batabizi. Bene Yesu, haleluya, amen. Bikabera iriya mu biso, kamere n'umwuka bikaza bihurana bikarwana, urugamba rukaba uri mu iduka abantu batabizi, urugamba rukaza rubera muri taxi yicaye abantu ntibabimenye. Kimwe kirashaka ngube, ikindi gashaka gakura ngube, kimwe kirashaka mukiranuke, ibindi kirashaka mugirira, kimwe kirashaka ngubeshe, ikindi kakubuza kubesha, kimwe kirashaka ngo wakubuza aya mafaranga twabona wakubona, undi mutwe akuwaretse. Ubwo ngamba ugatangira kubera iriya mu muntu wiri imbere. Haleluya, amen. Kogare kandi haleluya. Umutima uzatuza n'umucuza nihaduka ngo nibwo mutazakumva kamere yanyu irarikira. Ngo kuko uzo kamere irarikira umwuka arabyanga, ngo nibyo umwuka ya akumva ngo kamere irabyanga. Ni urugamba rubera mu muntu iri imbere. Umutima w'umuntu ni nk'isi, iraruta isi ikaruta n'ijuru.
ibinenge by'umwuka kandi n'akantu kagwingiye karwaye kari aho ngaho karwaye bwaki kataza kabasha kumva no karwaye katagira imbaraga. Amen. Bekani haleluya. Hanyuma ubwo rugamba rubera mu muntu imbere. Rero hari igihe usanga wasize imidugudu akarwana umwuka akarwana agafata akarere ariko akaba akarere kamwe kamunaniye kugeramo. Iyo kamunaniye hasigaramo icyo bita abacengezi. Abantu benshi bafite abacengezi bo muri bya mitima yabo. Umwuka yarabagiye ararwana ibice bimwe afata ibindi kamere iramunanira urayinaniza bavuga ngo kakano ntuzagakore. Arizo bituma abantu usanga baba mu nzu y'Imana barakije ari umurwaneza agira urukundo ariko agira kamere y'ubusambanyi yamunaniye gukira. Agira umucengezi w'ubusambanyi, agira agasozi, agira umudugudu waremewe gufatwa, agira umurenge. Uwo murenge umwuka naza muhagera azagera kuvuga ngo yangana ubuzima bw'ubusambanyi. Agira n'ibisaha bimwe abantu batanu usibye Imana n'abadayimoni nibo babizi. Agira utuntu tw'utwishyuriyo n'isi y'umwijima hari ibisabamo, hari ubundi buzima babamo. Ubuzima bwananiwe guhinduka wamamanyije hazavuga amakumpura, hazavuga za mashini gani, hazavuga indwara zikomeye z'ubwoga. Bamwe bakora bagatsindwa, akadatsindwa ari mu nzu y'Imana, agatsindwa no kuririmba, agatsindwa no kumwigaburo, akadatsindwa yaratsinzwe, akananirwa guhaguruka ngo abone naratsinzwe bana n'aba. Akaza yirwanirira, akishakamo imbaraga, akishaka abone yaratsinzwe. Tugamba kwambutsa inzira mu bitekerezo. Amen. Iyo kabaza kugutsinda neza wese yagutsinda. Agaba ngo nije we muyobozi, nije perezida w'iki gihugu. Umwuka we agafata vora akaza kuyobora uko uryama, akakuyobora uko wambara, akakuyobora uko uvuga, akayobora ibitekerezo byawe, akayobora imvugo zawe, akayobora kamere yawe, akayobora ubwenge bwawe, akayobora ibyifuzo byawe. Urugamba rwabereye imbere biri kama ngo imbuto z'umwuka ziragaragara neza. Amen. Aho kuzamenya ko umuntu yasize urugamba nuko bizagaragazwa n'imbuto. Urugamba rwabereye imbere, iyo umugore neza yagize urugamba iri imbere bizabigaragazwa n'imbuto ze. Iyo umugabo yarwanye urugamba agatsinda bizabura ko yatsinda yabohowe, igihugu cyafashe bizagaragazwa n'imbuto z'inyuma. Ngo dore imbuto z'umwuka ziragaragara neza, ngo ni urukundo, ngo ni ukugira neza, ngo ni ukwihangana. Haleluya. Urukundo agira imbuto y'urukundo, akunda kubabarira, azababarira batamusabye imbabazi. Afite imbuto y'umwuka wera. Umwuka wera yafashe kamere, umwuka wera afata amashagaga y'Imana. Ntavuga ngo nje mwana w'abasinga nzakwereka, akabanza akakurangiza. Umwuka agafata ibitekerezo n'ubwenge, ukababarira umuntu atagusabye imbabazi, ugakunda umuntu utawe gukundwa, ugakunda umwanzi wawe, ugasabira abakurengana,
Imana yakureba ikabonesha nawe. Yesu yakureba ukabona ufite kamere ya kama umukuru yarabohotse. Agasemana haleluya. Amen. Haleluya. Tuweka haleluya. Gutsindwa n'umwuka wera gufata ubuzima bwe azagaragazwa na kamere. Ngo dore imirimo ya kamere iragaragara ni ngo ni ugusambana, ngo ni ugukora ibiteye isoni, ngo ni iby'isoni, ngo ni ukuroga, ni ugusinda, ni ibiganiro bibi, ni ukwirema imishi, ni urwango, ni inzika. Ukabishakire kuri imirimo ya kamere izagaragara. Bazakwereka ibirenge itarafashwe, intara zitafashwe, n'uduce tutafashwe, kuko utwo duce dukorerwa mu ruzi, utwo duce twasigaye dukorerwa mu busambanyi, utwo duce dusigaye tujya guterekera, utwo duce twasigaye tubera mu isi y'umwijima. Imirimo ya kamere iragaragara niyi no kwihimbaza. Abana bahindutse bagenda ni kuvuga ngo kiza mushimo mitima yabo. Ubuzima bwabo ntibwigeze buhinduka. Bararirimba ijuru ntajyo bibata. Bavuga kwira kubagata n'imbaraga zabo. Bakora imirimo yo mu kanisa risanzwe, ariko kanisa ry'imbere baratandukanye naryo. Tubaye ku materaniro haba. Uzikora abantu baba mu materaniro bane ariko materaniro. Umuntu iteraniro ryiri imbere Imana zishingiraho. Bavuye mu rusengero barakingiwe kera. Tubaheruka gusoma ijambo ry'Imana, tubaheruka urakeye, nta cyanditswe kimufasha ubuzima bw'ubusabane. Yesu yarabashatse arababura. Marayika yandika itorero, Yohana arimo kugaho cyapati itorero ry'Efeso. Aramubwira ngo wandikire marayika w'itorero ry'Efeso ngo umubwire ngo umva urikame. Aravuga aya magambo: izi mirimo yawe zino kwihangana kwa, izi ko wabasha kwihangana ndetse ukihangana n'abantu bari bita abakristo atari bo mbari arabo kwa Satani, ariko ngo hari icyo kugaye ngo warese urukundo rwawe rwa mbere. Ukora imirimo yose ariko wanyinya urukundo. Ndimo kukwandikira message, naguhaye message y'ijambo ryawe turi mu Kristo. Ndimo kukuvugisha wambaye bizi nta mwana. Naguhaye imirimo ariko iyo mirimo niyo kuramya kuruta jewe nyiri imirimo. Narakubuze naguhaye akazi ndakubona wahuye mu kazi. Wenyine n'isaha yo kuvugana nawe n'umukunzi wawe. Mfite icyo kugaye. Niwe mugeni w'Efeso ufite icyo kugaye. Nubwo hari byinshi wakoze mushira ariko ufite icyo kugaye. Wibagiwe urukundo rwanje rwa mbere. Wibagiwe urukundo wankundaga rwagumiraga. Ushurani kurusha urukundo rw'abyango utavugishije. Sabihe byari bikomeye barabindure Mana. Sabihe Amara y'umwuka turi mu kwirwanisha umubiri. Biratangaje kurwanisha ibintu bitemewe. Ubu hari urugamba rw'intwaro warangiza ugafata inkoni waje kurwana. Barasa za mashini gani n'amakopo ufata inkoni. Hari
za drone gafata imiheto ngo tujye kurwana. Niko abakristo bameze, bari gufata imiheto ngo bagiye kurwana intambara y'umwuka. Azushira zashira umwanya Satani ko mugwanyisha inkoni. Satani wateye Yesu aramugerageza amaze iminsi 40 n'amajoro 40 atarya. Ari umwana w'Imana, ari muri rutuma amafungo y'iminsi 40 n'amajoro atarya atawo. Satani ari present aramubwira ngo mva, niba uri umwana w'Imana hindura aya mabuye ari mu mutsima nushaka kuciraho n'imboga urye. Yesu yari afite uburenganzira bwo gukora amabuye akabera ngo umutsima andi akabera ngo imboga akarya. Ariko Yesu arabamuhandiswe umuntu naturwa n'umutima gusa. Baramujana mushaka gasongera kugira ngo handiswe. Satani azibyanditswe ngo ijugunye hasi ngo azagutegekera wamaraye ngo bakuramire ngo bakoze ibirenge hasi. Yesu aramubwira ngo handitswe uramye Uwiteka Imana gusa. Baramujana ngo mwere kandi ngo mwisi mwere kubwiza bwanyu amwereka igikundiro cya amwereka icyubahiro kirimi ari misiri mu icyubahiro ba cyo cyamaza ba wande bangise pasiteri ubita se bigwiki hajya ubundi pasiteri n'umugaragu w'abakristo n'uwo gukorera abandi n'umushumba muzabona agira amafere umushumba wiga mushaka inka aryama nkazo aba mu mbeho tuwasanga kusemi pire tuwashaka kusema karavati nukuvuga ngo abari mu mugaragu n'umushumba. Asante Yesu, amen. Asante Yesu, amen. Asante Yesu, amen. Hallelujah. Satani mwamutega mukindi move mwatega yesikindi. Satani ni gitanga n'umugabo uzi strategy, n'umugabo utazurambirwa, n'umugabo ntagira ibitotsi ntadasinzira. Ubuzima bwe n'ukugwana kugeza ku mwuka wanyu iyo ipfuye arakureka. Urakomeje mu izina rya Yesu, ukomeje muri n'umurwanyi aza gutera uvuye mu rusengero akagutera ugeze mu rugo akagutera mu bana agaca mu mugabo agaca mu mugore agaca mu muturanyi azaciza agaca mu mukora. Niyo mpamvu bidusaba kurwana intambara nziza kandi bidusaba kutarangara ngo urangare wishire mu buzima bwa gisivili. Biri rero ngo nta muntu waba umusirikare hanyuma ngo yishire mu shuri ngo bakinejejwe amandiki umusirikare. Abakristo twese twitwara gisivili kandi twitwa ko turi abasirikare. Mutima kaza kubwira itorero ryiri imbere itorero ryiri imbere akakubwira ngo kugwabyusa ukaba musenga ugakuraho muri imiti kubona kabi warashanye indara nayizuka basubikiye ronose musevire gusa ariko musirikare ngo haguruka wahaguruka cyangwa ngo comprendre badani ibindi bisobanuro ni nyuma. Bazakubwira ngo erekere iriya, barakubwira ngo garuka, bazakubwira ngo ngwino washatse iryo joro, ngwino baraguhamagaye ntuzubaze ngo se mupreti muhamagaye. Ni ukuvuga ngo wari stand by ariko utangira gupanga amasengesho yo gufunga inzara igatangira uburyo ukayasimbuza ejo ukayasimbuza undi munsi ejo uzasenga ejo ugaho ubuzima bwo gusubika ubusevire gusa mu buryo bw'umwuka. Satani we nta mikino agira iyo ntazasuzugura ngo kanaka ntazasubira ngo mu mama ntazanyita ngo urarwaye aza gutera urwaye akagutera uri muzima. Niyo mpamvu tugomba kuba abasirikare ba Kristo tukarwana intambara kugeza ku munota wawe kuko Imana yaratwemereye kurwana kandi tugatsinda. Niyo mpamvu intwaro zacu zigiza abantu kandi ngo ntabwo turwana nk'abantu. Intwaro zacu ngo zigira umumaro imbere y'Imana isumba byose. Haleluya! Ngo dukubita hasi mpaka nawe ikintu cyose cyishira hejuru ngo kurwanya kumenya Imana. Iyi ni intambara y'umwuka idutuma kumenya ngo tumenye Imana. Ni intambara ituma dushidikanya ngo tutizera Yesu. Ni intambara ituma kugira ngo dushukire dusubire inyuma dushike intege tumenye ngo tube nk'abandi tube mu buzima bwa rusange ariko bazi Imana yabo bazakomera kandi bakurikira.
umwana w'Imana. Yesu cyose cyose. Bongere twese Imana cyose. Turwana n'imyuka y'ahantu mu ijuru. Ngo turwana n'imyuka y'abantu. Uzi ko wewe urwana n'imyuka y'abantu. Uzumva cyangwa ubireke, uzemere cyangwa uzurwana n'imyuka y'abantu. Icyakabiri ukarwana n'imyuka y'abatwara, ukarwana n'imbaraga zo mu isi y'umwijima, ukarwana n'imyuka yo mu ijuru yatsinzwe y'abadayimoni. Uko yarerekera n'ubu ni kuri tizisaza, tizisubira inyuma uko yari iri kuri. Umva ibintu urwana nabyo. Umwuka w'iyoberanya, n'umwuka w'ishushanya utari gutambaye imbaraga z'Imana. Tubashe kwitandukanya. Imyuka y'abadayimoni izi kwishushanya, izi kuririmba, izi kubwiriza, izirondora, izi kurondora, ikakubwira ibyawe byose, ikabwira umwana wawe uko ameze, ikabwira ubuzima bwawe bwose wabayeho. Ariko iyo duhagaze mu mbaraga z'Imana, ntabwo ibyo biramaze. Ibi byose ihorere. Ntabwo kumubwira gusoma amahano ngo umuntu utazi nabwira ngo ukazana umwana wawe ugenda utange igitabo. Igitabo kiri abadayimoni gusa. Iyo turi mu mwuka w'Imana tubasha kumenya indi myuka yose. Mu mwuka azagenzura indi myuka, ngo ariko nawe ufugenzura. Ngo mbere haleluya. Ufugenzura ukamenya ngo ibindi byo cyangwa se ibyo. Kabara ngo hari ishoje umwuka ari kumbwira. Uri umuhanuzi w'ubuzima bwawe. Imana izahagurutsa umukristo umwe, Satani agahagurutsa 99 kugira ngo bagabanye wa mukristo. Imana igahagurutsa itorero ry'imwe ry'umwuka, Satani agahagurutsa 999 kugira ngo akore ibisenge byawe, kugira ngo itorero ry'Imana ritukwe. Bavuga ngo niba batubuzi, niba bateka mitwe, kugira ngo bapirate ari kuzima nikakarundo mugaho. Izifunguka ikazamuka. Abandi Imana rigahagarara. Ngo ntazanisha. Kandi amarembo y'ikuzimu nubwo bazigana n'abagapirata bose ngo yafashe mbona ihindukizo. Abapfumu n'abarozi bo muri Egiputa nabo bamaze ihindura zindi, ariko ngo ya Mose yazimye. Hari imbaraga z'ubuzima. Imana haleluya. Bagire haleluya. Mukristo wabagire ntambara. Musenge mukurwaniye ntambara. Kurwanya intambara y'abaturage. Ngo bakuri muri muyezi. Kurwanya intambara y'abaturage. Kurwanya intambara y'amasaha. Ariko kurwanya intambara ngo barakwambuye. Abanyembaraga bazagwanira imigabane, ariko abanyantege bazagwanira ibiciriritse. Elisa ngo yageze igirumana, Eliya yamubwira ngo sigara, aramubwira ngo urayibite sigara hano. Ngo arakomeza ngo agere i Beteli, aramubwira ngo mbabarira usigare i Beteli mu migisha, aho urota bigacamo, aho abantu bagukunda akawukomera amashyi, aho ufite izina, aho ubatse izina, sigara hano. Aramubwira ngo ntabwo sigara hano urayibite. Ngo bagariye ko mu ntambara, aramubwira ngo sigariye, aramubwira ngo Uwiteka amubwira kuri Yorodani, aramubwira ngo ntabwo sigariye, sigariye ariko hari icyo ushaka gusigira. Abanyembaraga bazashaka imigabane, hari icyo ushaka gutakira. Abana bahanuka kumubwira ngo yewe Elisa we, ngo nta makuru ngo sobe nagiye kukukurwaho. Aravuga ngo nimucece ibintu ndabizi, ngo ubuhanuzi nanjye ndabuzi. Ntumwemubwira nanjye ngo ubuyumve, ntumwemubwira nanjye ngo kubirota, ntumwemubwira nanjye ngo kuzuma ubuzima. Ariko hari ikindi mutazi, hari ikindi mutabonye. Itorero ryo mu mutima, hari icyo twavuganye n'Imana, hari icyifuzo cyo mu mutima. Umudamu wa Ndashazi abaturage babizi, abo mu karere no mu kagari ntabwo bazi. N'icyifuzo cyane n'Imana, n'itorero ry'iriya rihora rikora amateraniro, hari icyo navuga n'Imana amateraniro, hari icyo ushaka gushingiraho.
wagere kuri Yoda arambwira ko watu wana sabe ikintu kimwe gusa ntaragukunda, sabe ikintu kimwe gusa nakiguhereza karatandukana na ariko abantu bari gusoma, hari n'abandi batazi gusa ukwezi kugira amahirwe yo guhura na perezida wa repubulika bakatubwira ngo turi nk'abasaba mwakumva ibitangaza byabo yabati runaka yaranzengereje bamufunga Gusema ndafati jewe keneye gusakuza kamisha kuri dayari umuntu abagira ibyifuzo y'umwana bitanga umuntu ari mu mubiri agira ibyifuzo by'umubiri gusa, niyo mpamvu usanga abakristo benshi ibyifuzo zabo ninda gusa ninda ibyifuzo mwumva ibiryo mwumva isambu abana banje sikufize amafaranga ubwo ugashira tumwe ugashira amasengesho kandi ndarangira ari ikifuzo cyo mu mwuka akayogisha kenye mu mutima ariko dukeneye Imana dukeneye gusabana bwacu tukomeza kuba mu mutima we. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo mubanze mushaka ubwami bwanjye isano n'ukiranuka ibindi byose zabibongerera ibindi ni accessoire umuntu wajya kugura telefone bifite accessoires za editeri za pochette za ibindi bashiraho hano imbere n'ibindi za protector n'ibindi, hanyuma ukavuga ati ngewe rwose manze muri telefone mumbe editeri mumbe pochette mumbereze na protector. Ni ku buzima bw'abakristo bumeze kuko barashaka accessoire barashaka inyongera ariko icy'agaciro barashaka okay. Ubuzima bw'ubusabane bw'umuntu n'Imana nibwo butunzi bukomeye Imana ihereza umuntu ikunda, naho Imana yaguhaye isikurekera kakwa kundi kumugeni yatanze impano akayeza umugabo cyangwa umugabo akayeza umugore, iyo bagiye muri divorce bagatandukana uzumbira ngo yamana nje nigeze kuko yimereza ya koti nakugure yasana kwa muri kato yibi reka ndakuzuyimureke aho ikintu kiza gito ni ubusabane bwawe nawe umuhamagara muza muvuga no kuba ngo habare bitandukanye ni kuzima bwo Kristo n'Imana bimeze. Iyo Imana yaguhaye impano n'ibigishisa nisikureke ariko ikabwira ikintu cyitwa ubusabane nayo kuko ubusabane bwawe n'Imana niyo Mana kwera kuri Imana kukaza umutima wawe kandi ikintu Imana izere mu muntu wayo ni ukubaho kw'Imana mu buzima bwa Kristo. Imana yaje mu buzima bwawe tuzuka kuvuga tuzuka kugira ikintu tuzuka ko nta ngiye tuzuka kutiza uzuva Imana ukaza Imana ni gitanga kaza wahaza utari kaza kurabera cyangwa umuntu uzuva ni haleluya nizo mubanya kuba Imana ngo gufata ikintu kunyungu ngo bigira inyungu nyinshi abishima danatasi la prego. Tugeze mu ntwaro zo turwanisha baruzima n'urwego rw'Abanyarwanda kurarwana buti turaza kuvuga intwaro tugomba kwitwaza apana gutwara ibikenye apana gutura amabuye. Hari intwaro twasigiwe na Yesu, intwaro tugomba kurwanya Satani tukamuzengereza tukarwana intambara y'imbere tukayitsinda tukarwana inyuma y'abadayimoni tukayitsinda tugatsindisha Satani. Izo ntwaro reka dusome gusa hanyuma turaza kuzikomereza. Intwaro ya mbere ibirire ngo mutware mukenyere ukuri mushire umukandara ukuri hanyuma mufunge neza ukuri. Iyo ntwaro ya mbere ukuri niko kuza kubasha gutsinda Satani. Abantu bafite ibinyoma muri bo akabesha akarwa kibesha uberekeye Satani azakurwanya imbere agutsinde. Uwo mukristo watsinzwe akwinjirana afata imidugudu n'ibindi byose. Uwo mumama watsinzwe umupapa watsinzwe kubera ikinyoma umuntu akabesha ko wambesha muri telefone wabize telefone
telefone zibeshe ni wowe uzuyibesheraho. Icya kabiri ngo gutware kwizera n'ingabo ngo nibo muzabasha kuzimya wanga. Icya gatatu ngo mwambara agakiza kabigufi. Icya kane ngo gutware gukiranuka k'icuma kikigira igituza, kubera ko mu gituza hari inyama zimwe zitazisimburwa mu gituza. Satani agatera mu gituza agatera no mu mutwe. Iyo ufite agakiza ukambara ugashiraho kwizera ukagira bikukingira, hari ingingo zimwe zitazisimburwa. Niyo mpamvu tugomba kuza tugenda na gukiranuka kwera kw'Imana ko mu mitima, kandi mu bandi imitima ntibazanyuramo. Inzira yo kwera no gukiranuka, gukiranuka mu kwera uko bukeye uko wishwe ngenda wiyeza witunganya imbere y'Imana. Ikindi ngo ukweto ari ubutumwa bwiza, aho ukavuga ubutumwa, imirimo yawe ikavuga ubutumwa, imbuto zawe zikavuga ubutumwa. Tuvuga amen. Ubutumwa ni kota ijambo, ingota y'umwuka n'iryo jambo ry'Imana. Bakristo basoma ijambo, ntibareba ijambo, ntibazi ijambo, barayitaye barukubira ijambo. Icanyuma ngo musengeshe umwuka iteka, ngo mu buryo bwose bwo gusenga. Izo nizo ntwaro zo gutsinda Satani. Mbabwira ntibisaba ko witwaza intwaro imwe ngo uje ku rugamba, bisaba gutwara intwaro zose, kuko nawe bigere ugakoresha intwaro yose igira agaciro iyo ikoreshejwe mu gihe cyayo. Ni nko kuja ku muganda, ugeze ku muganda ugasanga abantu bahingisha amasuka, ufite igitiyo cyangwa ufite kupakupa. Iyo kupakupa ifite agaciro baza bahita bayirambika bagakoresha igitiyo cyangwa bagakoresha isuka. Bagera ku miyenzi isuka igahita ivuga ati njyewe angasi nzakoraho, ufate kupakupa bagatema. Ni ukuvuga ngo nayo ikagira agaciro wa mwanya wayo. Intwaro zose z'Imana tugomba kuzitwara, iz'iburyo n'iz'ibumoso. Ntabwo ari ngo njyewe mfite ijambo ngo sinasenga, ukwiye kugira ijambo ukanasenga. Ngo njyewe ndasenga ngo sinasoma ijambo, ngo ndi pasiteri. Ugomba kugira ijambo ukagira gukiranuka, ukagira amasengesho udaca, ugasengesha amasengesho y'uburyo bwose. Niba tuzobasha gutsinda iyi ntambara yo kwizera. Satani ashaka kudukura ku kwizera kugira ngo tutamenya Kristo, kugira ngo tutabana na Kristo, kugira ngo tutazagera ku musozo ari gutsinda urugamba tukambikwa ikamba ry'ubwenge. Muvandimwe ngiye ntambara y'Urwanda, hindura icyerekezo, va mu ntambara y'amagambo, va mu ntambara y'umubiri, hindukira urwane intambara nziza yo kunesha. Nyuma y'iyi hari ingororano n'intambara itangirika y'ubwenge.